Ikaze bakunzi ba News Showbiz TV, twongeye kubasuhuza namwe mwese mugire ibihe byiza aho muri hose. Bantu mwakanze subscribe namwe mutari mwakana subscribe kuri channel yacu ya News TV, mukande subscribe rwose munyarutse. Ubu ngubu tugiye kureba icyatumye bifu itera, tugiye kujya mu mizi yino bifu ya Nuza ya Biago na Bruce Melody, aho turi bwifashishe utu video duto twaje dukora ku mbuga nkoranyambaga nko kuri TikTok, kugira ngo turebe ukuntu byagiye bigenza, uko umwe yabwiraga mugenzi we, undi uko mugenzi we yamusubizaga. Ngaho wowe icara utega amatwi wumve ukuntu bifu yagiye igenda, ubundi wowe nunyurwa nuko ino nkuru twaye guteguriye. Ukande subscribe, unadushyaringe, unakandi like, unaduhe n'igitekerezo. Twagiye reka duhere kuri Yago twumve icyo apfa na Bruce Melody. Uwo nguwo Bruce Melody ndababwiye ibyo yankoreye. Bruce Melody nageze mu gihe cyo gutegura album launch yanjye. Bruce Melody mpura nawe kuri studio ndebana nawe gutya. Ndamubwira nge nawe tumeranye neza kuko nari maze kumenya ibyo arimo kunkorera. Ndabanje nawe tumeranye neza, arambwira ati nge meze neza. Ndabanje nawe tumeranye neza. Twahuriye mu muhanda icyo kibazo ndakimubaza. Nanamusanga kuri studio, asanga kuri studio. Aho ngo yinjira muri studio ari kumwe na timu y'abantu nk'umunani, ntashobora kwiyandikira indirimbo from scratch. Hey, uzaza twinjiye muri studio wowe. Uzinjire muri studio nanjye ninjiye muri studio. Turebe ubone indirimbo bwa mbere. Ndagira ngo murimo kumva umuriro Yago yahise yarekuye bwa mbere. Niwe muntu wa mbere wabanje kwiyenza kuri Bruce Melody. Uno uraje wumve Bruce Melody bombe yahise amurekurira amubwira ati nta muntu warya ikibuto atizeye inyuma hiwe. Nta muntu warya ikibuto atizeye inyuma yiwe. Ngibi ndimo kukubwira tu ntabwo ari ibintu ndimo kukubwira ngo nibyo nihimbe cyane ibyo nageze ute. Nibyo ubwo abantu bagabo ku giti cyabo bagiye bakivugira. Reka nze ngushemo iyo video Bruce Melody arimo kuyivugira kwa Mi Irene. Reka mbacure umugani w'ikinyarwanda. Njya nkunda kwikorera utuntu nyine nkaba nafashe risk yanjye nkavuga nti nimushake mu nyice. Nimuzabona rero umuntu amiragura ibibuto bya avoka. Muzamenye ko yiringiye wa nyuma he, urumva? Hari ukuntu ubundi umuntu ntago yamira ikibuto. Nibaze ko n'inka igihe kenya kugira ngo hehe murakoze biyumvikanye byumvikanye ibibazo kimeze bunguri noneho ubwo wizeye ukuntu aho kiri buce cyo umuntu nagifagira pe mbabajwe no gusanga Melody utekereza umuntu w'umutagira igifuge ubasha gusya ibyo hino yambize. Oya, hari ibintu buriya bidasa. Ndiyo namwe gwe no makuru no mutana afite mutana hazi ngo nuko ngira hiti ngo Bruce Melody afite ngashura ngo kubenga yikura ngo mu bapfumu da ngo niko yago yavuze ngo ngira hiti ngayikura mu bapfumu ngira ngo mbe ko nyina tarimo kukubesha. Reka hite ngo reka video ya yago arimo kubivuga rwose ngo hiti Bruce Melody afite ngayikura mu bapfumu. Reka nde ngutera aka video bundo byibonera umenye ukuri ko hiti imwe fame ugize mu fame hawe n'abapfumu nago fame wayihawe nibyo ukora. Hey, fame wayihawe n'abapfumu. Kintu mutari muzi ku muntu witwa Bruce Melody, uyu nguyu yajya mu bapfumu. Koresha abapfumu, koresha imyuka mibi, koresha imbaraga mbi. None uyu munsi mumenye ukuri. Ngarashaka gukontrola ngo music industry yo mu Rwanda. Who are you? Who are you? Umenyera bakuru bawe, wowe urinde wowe umenyera bakuru bawe. Kubera ko fame yihawe n'abapfumu n'abarozi bawe. Urashaka kumenyera abanyarwanda wowe. Hawe fame n'abapfumu, hawe fame n'abarozi wowe. Ariko amunga ni Bruce Melody ashaka kwa n'abapfumu kabisa. Nanjye anga mfite ikimenyetso, mfite aka video gato nagiye ngakura ahantu ngakasarura ahantu. Bruce Melody ubwe bwarimo kuvuga ngo nimba ngo waragiye ngo mu rusengero ngo vayo ngo nimba agiye mu rusengero reka kwicara ngo vayo urimo gusengera ngo mwanya wo gukora. Reka nze mbareze ku ka video dore ni ibyo bintu kuko wenda cyaba nk'imbarutso yo kumenya ko Bruce ndashaka kuba ajya mu bapfumu. Reka mbivuge noneho mu rurimi rwiza cyane. Niba mu rusengero wahasonzera sohokayo. Kanze ono ngutema indi nkuru ono y'umuriro ono bombe ono yagwagize gutya karekura Bruce Melody urango cya Bruce Melody ngo burango ngo cyabagishije ndangaruko ngo cyabagishije nawe ngo cya kingo kibagisha amabe. Okay, reka nze nkwereke bombe. Iyo bombe rwose ni bombe ni rocket ikomeye. Uyu nguyu yago yari kuriye Bruce Melody ati ufite inda ariko wabagishije ndako n'uzabagisha amabe. Urajya kwibagisha inda wowe? Niba waginda se n'amabere bazayabaga ko wabagishije inda nkaba mbona ikiriho. Amabere ari amabere wonsa bangahe wowe?
Wonsaba ngahe ubugome bwawe wankoreye wowe umunsi nateguraga album yanjye uraje umenye wagwana cyakoze adabari injuti no bashwana se mwabaga mukomeruka muri injuti mwaje gupiki aha nshabatsangi ubutamwe bitana ibisamboda wasanga namwe ubusamwe ari musangiye ubwatumye mwitana ibisambo ngatangira kurya mugenzi ubu ngo ubusingangamwe wayifata ku mavuta ngo muri kumurakura rokete aha no edolari mona warimo kwarekura rokete yiturije ari ukuntu umuntu akora utuntu tweyipa wowe fata ku mavuta ubu ngo narimo kubashinyika kabisa ndakeka hari ngo mukomeze muryane Baraja he kwijuru ritabaye Niki wabwira wa munyamukuru waguye ngo isura yawe nta kizagufasha muri kariyeri yawe ya muziki iye yaramuhombe